kubaho amategeko muri aya mategeko harimo sifatu arrahim nuko ingwate cyangwa se nuko ikintu umuntu agiye gutangaho ubugwate kigomba kuba gifite amasezerano hagati ya wa wundi utanze amafaranga ye hamwe na wa wundi uyaka cyangwa se ugiye kwiguriza. Iki ni ikintu cya mbere. Icya kabiri al ajal igihe nuko kuri ayo masezerano bagomba tahdidul waqti hagomba kubaho igihe Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ati ngo ila ajalin musamma. Nimuramuka mufashe ideni mujye mushaka babandi babandikira ayo madeni yanyu kugeza igihe muzishyura ila ajalin musamma. Icya gatatu nuko babandi bandika ayo madeni cyangwa se babandikira bagomba kuba bafite shuruti zirindwi. Iya mbere al-aqlun agomba kuba azi neza ibikorwa cyangwa se igikorwa agiye gukora. Icya kabiri al-bulugh agomba kuba amaze kuba baligh. Icya gatatu al-islam umushahidi cyangwa se uwandika agomba kuba ari umusilamu. Icya kane an takuna al-aina al-marhunatun mawjudatun 'inda al-'aqd. Nuko icyo kintu ugiye gutangamo ugwate kigomba kuba gihari kuri ayo masezerano. Urugero nk'ukeneye miliyoni eshanu ariko ngwatirije imodoka yanjye miliyoni zingahe esheshatu, imodoka igomba kuba ihari bakayandika. Ikindi antakuna al-aynu muqabilatu lil-bay'i 'inda hululi al-ajal. Nuko icyo kintu umuntu atangaho ubugwate kigomba kuba gifite agaciro kurusha amafaranga bagiye kumuha cyangwa se ikintu bagiye kumuha. Ntabwo byemewe kwa umuntu yagwatiriza ikintu cyangwa se yatangaho ikintu cye bugwate kikaba gifite thamani cyangwa se gifite agaciro kari munsi ya cya kindi yatse. Urugero natsi yuko uma unkopa amafaranga miliyoni cyangwa se ibihumbi mirongo itanu utanze bugwate igare kandi rigura amafaranga ibihumbi mirongo itatu. Nuko ikintu ugomba gutangaho bugwate cyangwa se ingwate kigomba kuba gifite agaciro kari hejuru y'amafaranga bagiye kuguha. Kubera iki? Kugira ngo cya gihe nunanirwa kwishyura ya madeni cyangwa se amafaranga y'abandi bazafate muki bazagurishe cya kindi watanze. Muyindi shuruti alla yantafi'u birrahani nuko wawundi bahaye ingwate watanze amafaranga ye atagomba gukoresha ikintu bamuhaye kugira ngo birinde iki birinde riba illa antakuna bahima usibye kiritsiyo ari iki ari inyamaswa. Urugero umuntu yatse ideni rya miliyoni eshanu bamuhaye imodoka taxi ikora akazi nuko ngo kiriya gihe baguhaye iriya ngwate ntabwo wemerewe ko wagira gute wayikoresha. Kubera iki? Kubera yuko nuramuka wishyuye amafaranga y'abandi miliyoni eshanu umurimo kandi iriya modoka arayikoresheje mu muhanda hazaba hagiyemo riba hazaba yarungutse. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu wamuhaye ingwate amategeko avuga yuko atagomba kuyikoresha agomba kuyibika neza. Nicyo iyi aya riri kutubwira ni aya ndende nayo aya ndende muri Qur'an. Hanyuma ikindi usibye iyo ari iki ari amatungo nk'uko byaje muri hadisi n'umwemana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama an abi hurayra radiyallahu anhu qala
لا نتمنى محمد صلى الله عليه وسلم مري حديث أبي هريرة رضي الله عنه نوتو برانجو الظهر يركب بنفقته إذا كان مرهونا واللبن الدرع يشرب بنفقته إذا كان مرهونا وعلى الذي يركب ويشرب نفقته. مري حديث أبي هريرة رضي الله عنه أتدريكم ومتوى محمد صلى الله عليه وسلم يرمي بشرار جاتنغوا وندي وزاتا إنغواتي إنياماسكا أري إنياماسكا يريكا إنغاميا indogobe inka inama ihene uyu muntu uzaba yayifashe bayimuhayo nk'ingwate yemere kuba yagira gute yayikama kubera yuko nawe azaba yageze gute azaba yagiye kuyiragira nimba ari indogobe yemeye kuba yagira gute yayiragira hanyuma akayizamukaho ariko iyo ayikamye agomba kubalansinga cyangwa se agomba gushyira mu gaciro akavuga ati ngo amafaranga yo kuyiragira angana n'amafaranga runaka hanyuma asigaye akayaha wa wundi wamuhaye ingwate niko kuntu gusira mu twigisha ariko atari ibintu by'inyamaswa atari amatungo ari imodoka isaha imyambaro ntabwo byemewe kuba wakwambara umwambaro w'umuntu cyangwa se umwambaro wa mugenzi wawe mu gihe akubwiye ati ingwate yanjye ni iyi ngiyi mpa amafaranga runaka ikindi batubwira ni uko iyo umuntu yaguhaye ingwate akananirwa kuba yakwishyura ntabwo byemewe kuba wavuga ati iyi nzu cyangwa se iki kintu kibaye icyanjye kuko gisigara mu bubasha bwa wa wundi wagitanzeho ingwate byaje muri hadisi nanone ya Imam Muhammad sallallahu alayhi wasallam muri hadisi ya Muawiya radhiyallahu anhu qala atubwira yuko ngo anna rajulan rahana daran ngo umugabo umwe yigeze gutanga bugwate inzu ye ila ajali musamma mugihe runaka twabonye ko mu mategeko nk'uko byaje muri aya iyo umuntu atanze ingwate cyangwa se ideni agomba gupresiza n'igihe agomba kwishyura amafaranga y'abandi uyu mugabo ngo watanze ingwate ngo yananiwe kwishyura فقال الذي ارتهن منزلي يا ريتانز رغواتي نزوي و مغابورا رفاش نغواتي اهيتا فوق تنغوي زبايا ديكوريكو اوندي اجيزة كتة يانانو اكيشورا فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يغلق الرهن من صاحبه له عنمه وعليه غرمه متى محمد صلى الله عليه وسلم وقت ما راكم كمجزاو ikirego yarababye ati ngo ntago bikwiye kuba umuntu yatanga ikintu cye bugwate ngo wa wundi agifatirane ahubwo mutuma yavuze ati ngo lahu unumuhu iyo wa wundi agwatirisha ikintu cye niwe ubu gifiteho uburenganzira igihombo kiri kuri we tena n'amafanikio cyangwa se n'inyungu ziri kuri wa wundi wagize gute wagitanze kubera iki kubera ko twavuze yuko ingwate igomba kuba ifite agaciro kurenza bya bindi wagize gute wafashe bigaragaza yuko iyo umuyango atirisha ikintu cye akananirwa kuba yakwishyura kiriya gihe mujya kwa kadhi iyo yanze yuko mukwigurisha kugira ngo uvanemo amafaranga yawe ariko ntabwo uvuga ati ngo iki kintu kibaye icyanjye apana nti muhammadi sallallahu alayhi wa sallama yarabitubujije ahubwo ikintu ukora wowe umuntu bakurimo amafaranga yawe ni uko umubwira ati ndifuza yuko iyi nzu cyangwa se iyi modoka cyangwa se iyi moto cyangwa se iyi saha tuyigurisha nkabona amafaranga yawe ariko ntabwo byemewe ku masezerano kuba wakwandika ngo ungurize cyangwa se ume amafaranga runaka ninakwishyura
muzaki gumane mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama yarabujije ninamavu muri aba tugira ngo wala yudharun kadibun wala shahidun nanubwo bikwiye kuba wa wundi wandika amasezerano cyangwa se wa wundi buri umuhamya yazahamagarwa kugira ngo ahamye bya bindi banditse anyuranye nabyo nema ngo Allah subhanahu wa ta'ala ati ngo faktubu kama allamakum Allah ayo masezerano ku rupapuro muyandike nk'ukuntu Allah subhanahu wa ta'ala yabigishije ntabwo bikwiye ko wafata urupapuro ukandika hanze inzu yanjye igihe runaka nikigera nzayisigara napana inzu isigara iri mu maboko cyangwa se mu bubasha bwa wa wundi wayitanze niyo yananiwe kwishyura barayigurisha hanyuma ibisigaye bakabisubiza wa wundi nyirabyo ariko ntabwo umuntu avuga ati ngo ngwatirije cyangwa se ingwate y'ikintu runaka kugira ngo nananirwa kwishyura uzabyungukire mu ni nayo mpamvu mtume Muhammad ni mpamvu Imana subhanahu wa ta'ala ivuga ngo in kuntum ala safarin walam tajidu katiban farihanun maqbuda ubundi kubera iki tutanga ingwate ubundi ingwate ni ja'alu imalin wathiqatin bidayn ni ukugira ngo umuntu atange umutungo we afite icyizere yuko wa wundi muhaye azanyishura niyo sababu bamututanga ingwate ni nayo mpamvu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tujitangira muri umuryango batubwira yuko ngo yatanze ingwate y'imyambaro y'icyuma yambaraga mu gihe babaga baguteye kuri wa muyahudi kubera iki kugira ngo wa muyahudi agire icyizere yuko mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azanyishura niyo mpamvu dutanga ingwate ubu ni ubusiramu butwigisha aya mategeko cyangwa se ibintu byose byahoze ku gihe kimwe Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ariko Musa wari abikoresha ariko ubusilamu bwari bwaratweretse ibintu byose nema kuma ngo atandiye uma akmaltu lakum dinakum idini riruzuye ubusilamu nta kintu bwigeze busige nyuma bweretse abantu mu buryo bagomba kwitwara mu bindi bibazo mu gihe bafashe amadeni mu gihe bakoze ubucuruzi mu gihe bakoze ibintu bitandukanye ikindi umuntu agomba gukora ahangaha nanone iyo ibindi bamaze kubyuzuza agomba kuba ariyo iki abashahidi wastashhidu shahidaini min rijalikum nimwandikirana amasezerano hagomba kuba hariho abahamya bemeza yuko watanze ikintu cyawe ku muntu runaka kandi n'uyu mushahidi agomba kuba yujuje kondisiyo zirindwi agomba kuba ari umuntu almuru afite imico myiza tazazana wa wundi uzaza cyangwa se ambaye atakutetea kwenye mambo yako atajyana icya kabiri alfuriya agomba kuba atari umucakara agomba kuba afite freedom yo kuvuga igihe cyose bahamagariwe nema bima tuvuga ati wala ya bashuhada idha maduhu kandi abashahidi nibahamagarwa kugira ngo bahamye yuko uwo muntu yafashe ideni bazabe bafite freedom cyangwa se bafite ubwigenge bwo kuvuga ati runaka yafashe ideni ku muntu runaka icya gatatu al-aqlu agomba kuba afite ubwenge icya kane izi ni kondisiyo za shahidi icya kane intifau tuhma agomba kuba atari muri ba bandi bashobora kuba bavuga ati ngo impamvu wazanye uyu nguyu ni uko ari mwene wanyu agomba kuba ari netre adafite uruhande na rumwe abogamiwe cyangwa se akomokaho ntabwo agomba kuba akomoka kuri iki gice cy'umuntu watanze ideni cyangwa se kuri uwo ugiye kwakira ideni agomba kuba ari netre ikindi kintu albulu al-aqlun intifa'u at-tuhma al-muru al-huriyya al-islam agomba kuba ari n'umusilamu
kwangu umushahidi cyangwa se wawundi ugomba kutwandikira amate inuza ku rwandiko agomba kuba yujuje izi kondisiyo Imana subhanahu wa ta'ala yavuze muri Qur'ani. Bakaba ari n'abagabo babiri asiwe ni mwanaume mmoja ngo kuba ari abantu babiri b'abagabo bidakena. Iyo abagabo babiri babuze farajulun wa mrahatani mimman tawbauna min ash-shuhada. Nibura hazaboneke umugabo umwe n'abagabo babiri n'abagore babiri mu bashahidi impande ebyiri zishimiye. Twari twanabivuze ntabwo agomba kuzana umuntu uruhande rumwe rutishimye cyangwa se rubona yuko uyu muntu niharamuka habaye ikibazo azabogamira uyu nguyu. Agomba kuba ari umuntu udafite n'ahantu na hamwe azahurira cyangwa se atapata cyangwa se bazavuga ati uyu nguyu yabogamiye. Agomba kuba ari umugore, abagore babiri, nihabura abagabo babiri, umugore nibura babiri n'umugabo umwe. Ari niyo mategeko Imana subhanahu wa ta'ala yavuze kuri ba bandi bashaka gufata ideni. Hanyuma ati ngo nimuba muri no ku rugendo, uyu mushahidi ntaboneke cyangwa se uyu muntu ugomba kwandika ntaboneke, wa wundi utanga ideni ajye yaka ingwate kugira ngo wa wundi niyanga kumwishyura nibamara gusubira aho batuye atazabihakana. Hanyuma ati ngo nimuramuka musubiye mu gisagara cyanyu cyangwa se ahantu mutuye, falyuaddi alladhi tumina amanatahu waliyattaqillaha rabba, wa wundi wahawe ideni ajye yuzuza indagizo n'ibyo abandi bamuhaye kandi ngo atinye Imana subhanahu wa ta'ala, wala taktumu shahada, wala msibishe cyangwa se muzahishe amasezerano mwagiranye na mugenzi wa muri ku rugendo. Wa man yaktumuha fa innahu athimun qalbuhu, ngo wawe muzahisha amasezerano cyangwa se wawe muzariganya mugenzi we amenye yuko uyu nguyu azaba ahemukiye mu mutima we. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah subhanahu wa ta'ala atumenye ku bya bindi mukora. Aya niyo mategeko ajyanye no gufata ideni, bigaragaza yuko muri aya Allah subhanahu wa ta'ala yatubye amategeko ajyanye n'abantu bazaba bari ku rugendo ndetse n'abantu bashaka gufata ideni. Ariko muri hadisi twasomeye Aisha radhiyallahu anha ni hadisi twereka yuko byemewe nanone kwa umuntu yakwaka ingwate atari ku rugendo, kwa kuba tugera ko mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tuwfiya wa dir'uhu 'inda al-yahudiyya bi 30 sa'a. Muri hadisi yakiriwe na Bukhari na Muslim batujya yuko mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yapfuye kandi iyi myambaro ye ikoze mu byuma bitaga dir'i yamurindaga mu gihe babaga bamuteye iri ku Muyahudi, niko kuntu batubwira. Kandi twabonye yuko mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kuba yarambaraga iriya myambaro ikoze mu cyuma ntabwo bivuze yuko atemera igeno cyangwa se atiringira Imana subhanahu wa ta'ala, ahubwo ni ugushyiraho sababu impamvu. Hadisi yacu ya mbere muri uyu muryango twari turi kuganira ku bijyanye n'ideni n'ingwate n'ibindi bitandukanye mu bijyanye n'ijambo twari twahuye naryo batubwira yuko mutume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama imyambaro batubwira y'icyuma cyangwa se ikoze mu cyuma yayitanzeho bugwate mu gihe yajyaga kwa kideni kuri uyu Muyahudi. Hanyuma ati muri hadisi yacu ya mbere bagiye kutubwira none iyo myambaro imwe Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam qala